Pour être pendu, jamais ne sera noyé. Vous avez mon chien Rwanda, umuntu wavuki, kubamka, andari mna shobara kuruhamu. Niyo wajugunya umazi gute. Ibi byose dukora dufite nyamunsi yacu. Nyamunsi yanjye niba ari ukwicwa nzapfa. Niba ari ukurwara nzarwara. Nawe nyamunsi yawe niyo waba uceceka uzapfa. Nunicwa uzicwa njya numva imirambo batoraguye. Nta numwe mba pour être pendu, jamais ne sera noyé. Vous avez mon chien Rwanda, umuntu wavuki, kubamka. Andari mna shobara kuruhamu. Niyo wajugunya umazi gute. Ibi byose dukora dufite nyamunsi yacu. Nyamunsi yanjye niba ari ukwicwa nzapfa. Niba ari ukurwara nzarwara. Nawe nyamunsi yawe niyo waba uceceka uzapfa. Nunicwa uzicwa njya numva imirambo batoraguye. Nta numwe mba numva ngo yavuze. Njya numva umuntu wabashakanye bakwitanya ubufuni. Ntabwo ari uko baba bavuze. Urumva? So ubwo rero mbasobanura yuko rimwe na rimwe ibintu byanjye babitinya kubera ubwoba bamwe baba banifitiyemo gusa bakabitwerera ngo abandi bantu kandi nta nubwo nta n'uri wigeze agira icyo babwira. Hanyuma twari tukivuga ku ndirimbo zawe n'uburyo zidakinwa n'uburyo abantu babyitiranya n'ubwo baba bifitiye cyangwa no kumva ko nuzikina baravuga ibi n'ibi n'ibi umuntu akumva ubwo bwoba arabufite muri we. Hanyuma tugarutse ku zindi ndirimbo ari isengesho ry'abashomeri ntabwo ari urivuzeho. Iriya ndirimbo ubutumwa wumva gushaka gutambutsa muri yo ni ubuhe? Ngo iriya ndirimbo njyewe nyikora iriya n'indirimbo ubundi yakabayeho igihe cyose abantu abona yigeneye buriya nta kintu kibabaje. Nakantu mba ntekereje hari udukote tuba dushekeje ntekereje agakote umutipe ejo bundi yanyoherereje ambwira ati wowe uravugira abandi se shaho nubu ushaka kubihorera ako gakote karavuga ngo menye ko ari mu cyongereza ushyize nko mu kinyarwanda ngo umucakara utarwanira kuva mu bucakara bwe ntuzigere unamugira impuhwe na gato buri umucakara wiyemeje umucakara ushatse wamwihorera ntumugirire impuhwe icyo ushaka kubwira abo bashomeye se niri ushobora kuyumva hari izi ndirimbo ushaka kuvuga hano ariko byazana ikibazo ze sans logique zero mu tubari hose kandi ababona abashomeri baba banavumbaguzwa ntawe ushobora kwaka isengesho ry'abashomeri ari mu ndirimbo z'ubugoryi gusa isengesho ry'abashomeri ni indirimbo inabyenetse ariko nayirebye aho mbona abantu ubushomeri bugenda bwiyongera ku rwego rw'isi yose aho no mu Rwanda nkabibona ko hari kaminuza nyinshi zisohora abantu buri mwaka benshi ariko ibigo bitanga imirimo biracyari bya binini byahindutse minisiteri ziracyari za zindi abashomeri bahora biyongera babikubwira babyemera batabyemera ko uzasanga nk'ikigo kibaka inguzanyo iyo urabona iyo bajya muri rebu njyewe niko bahita bafata inguzanyo ariko haciye igihe urumva abishyura ni uko uba ubonye akazi rebu bifite ikibazo bikerekana amastatisitike ashobora kunyurana n'abandi bavuga yuko batanga akazi sekiteri prive kujya gutangiza kwitangiza akazi nkeka binaruhije impamvu navuga ko biruhije ni uko ndebera mu batangiye gukora bafite amafaranga cyane cyane bamwe mu bayobozi bacu ni nabo bavuga bamwe babigiye yigisha bamwe iyo bavuye ku kazi ndetse hafi ya bose ndumva ni bake nari numva bihangira akazi kandi bo baba bafite amafaranga batangira umuntu ukiva segonde ukiva muri bachelor degree ya kaminuza yakora iki koko yatangira gute kuko biraruhije amapatanti ibiki kuko tujya twumva ngo abantu bacuruzi bose bakize batangiranye amagi ubunyobwa amatabi aba bose bafite amahitaje ayangaye ariko ubu nkeka kubera dukeneye isuku ntabwo ibyo bintu bishoboka ugasanga nta muntu ntababunze utwo tuntu ntabagira gute cyangwa buri mbashyira hamwe cyangwa hari ibintu byinshi usanga bigoranye ku buryo rero ngiye navugana n'abashomeri baragowe ndabasabira nyine ndabasabira bisaba ngo batatu bazwi bakuzi hariho n'umuntu udafite abantu bamuzi recommendation kwirirwa na za application leta n'ibiki n'ibiki nibyo nashakaga kuvuga abayizi ni bake abayisabye ariko impamvu wenda batanayikunda ntawe igeze ayikina urumva niba gahunda ruva atari ukuvuga yuko hari ibintu byaba nk'ibyo bihari bibi wayiha amaradiyo akavuga ati hey ati by'abashomeri turabizi ati nayo mbuvuyemo ariko twebwe batubwiye ko twe tugomba kuvuga ibyiza gusa sinabarenganya wenda nibagiraho babwiye aho bazayivana uzaramba gmail bazanyandikire uzaramba gmail.com
bajye kuri 0 7 3 0 7 8 600 5 8 bazinyake njyewe ntabwo ni nk'abandi bano bacuranzi mwahaye ububasha basigaye babwira ngo uburenganzira bw'ibihangano wasanga acuranga ibintu bye mukamufungisha njyewe ni nkivuga butumwa njye wahubwo uko ubijyana nicyo kintu uzamufashije sinshaka ko tuzajya duhura mu nzira ngo uri umustari uri igitangaza ngo uri profesa niga ngo uri nyihorera ahubwo ngira uti ya ndirimbo yahora amfashije ko njyewe nyegeranye na Yezu wanditswe yariye Yezu ntabwo yashimishwaga no kwirirwa bamwariza ni ugukora ibyo yababwiraga urukundo ukuri urumva kugira ukwemera nk'ukwe nanjye nimukore nk'ibyo babwira mu ndirimbo zanjye ni ibyo ngibyo arakantu ngarutseho ngira ngo utubwireho uti umucakara utarwanira kuva mu bucakara nta mwoyo wagakwiriye kumwe nushake ntuzamugirira impuhwe iyo uri gukoresha ukuri unavuga gutya ufite akazi muri profeseri muri kaminuza umuntu ashobora kwibaza ngo kurushaka ni ukuhe kandi ufite akazi ukuri nshaka ufite akazi urakora abo bacakara barahari ariko ntabwo bashoboye kwirwanira nta bacakara dufite tubanze aho tubyumvikane ubwo navugaga nyine iyo ako kantu iyo bayita kote kote nuva ku bintu byavuzwe n'undi muntu none uvuga ngo hano tubijyanye muri kontekste turimo niba umuntu waba ubabaye ariko atari konsiya yuko ababaye ntabwo wamutoye igihe ushobora no kumugwaho urumva ntabwo mvuze ko mu rwanda hari abacakara ubwo ngewe ndagira ngo noneho tubishyire kuri wowe kuvuga ukuri kuvugira abashomeri ufite akazi umuntu ashobora kwibaza ati ariko kubera icyo avuga biriya kandi ari umuntu profeseri muri kaminuza akaba afite akazi ibyo ngibyo kumbaza icyo kibazo ntabwo ari ikibazo gitangaje wowe ukimbajije nicyo bita capitalism yabaritsemo twarizwe na capitalism turayonka tugira abo turimo kibazo mbajije umuntu wese wireba wikunda si wowe n'abantu dukorana hari n'abantu uri mu biki warasaze wowe uri mu biki uzikoraho bazakwirukana uzafungwa uzicwa uri mu biki wariye ugatuza ariko siyo mvugira umushomeri iyo mvugira ubabaye nubwo njye ntababaye muri umuntu wanjye we ntiyaba ababaye mukuru wanjye ntiyaba ababaye uwo duturanye abansabirizaho ntibaba bababaye ni nk'umuntu ni nk'ibi bintu biri byo kwangiza ukajugunya ibintu byangiza ibidukikije wowe ntibikurebe ariko generasiyo itaha ozone izaba yaratobotse tugomba kureba tukirenga ukareba abandi bantu ozone yaba yatobotse kuvuga ngo njyewe ngiye gufata ibintu bitwike imyotsi ijye hejuru ngo jo mpfu ngo ejaye hano zaba narahimutse nigende hazaza mwene wanyu hature ni nk'aya mateka mabi twagiye dukora urasiga inzanganura zibiba uzikwepe generasiyo zawe zitaha zizagirana conflict wewe wabateye urumva dukemura ibibazo dufite ari ibitureba n'ibiri ku ruhande wibona umuntu yaguye hariya hasi ngo jo mpfu ufite imodoka yagerekana ikomereza imiti ntubizi wenda uko abanyarwanda tu hafi ya twese dufite icyo dupfana urashiduka wumve itangazo ngo ni wa muntu mufite wo kwa so wanyu yarere waha bamwe bagiye ibibazo bajya mu bihugu ibi n'ibi abandi bagira gute ntitwamenya ariko buriya urahura n'umuntu mwahurira mu buku ugasanga ari wa muntu wari umwanzi wawe tibitese kugira ngo wowe ngo cya kigabo kivuga kuri ngo ngo ze buriya dufite icyo dupfana ngo wakwitoze sha ntidufite icyo dupfana wa mugabo ngo bari barabwiye ngo uri cya ruharwa njyewe mani urumva ikibazo wabajije gifite ishingiro ariko ni ishingiro mu gihe umuntu yireba wenyine nicyo rero cyaritse mu banyarwanda buri muntu wese aravuga ati ibana bamwe ku buryo banabashukisha abantu benshi bashukishwa imbehe umuntu arashukishwa ikintu bita agafaranga ugasanga umuntu ashobora kuba kiriminere ashobora kuba kugira ubugome kuba umucanshuro njyewe nkicisha murumuna wanjye mukuru wanjye data wacu cyangwa iki ko ngo bampaye amafaranga ariko uyu uri uyaguhaye ugutega ibyo gukora ugutega iki uzi ubwenge wamenya yuko nawe ejo bundi ashobora kugenda baramplasa nk'abakinnyi iyi si ngo ni konsa byabuze ndabyumva ikibazo ufite pe ariko nacyumvise muri sanse y'imitekerereze yabije ariko iyo mitekerereze tugerageze tuyihindure twumve yuko niba udafite ikibazo kiri ku wundi uriya ashobora kuba ari amaraso yawe uriya
na ushobora kuzaba nkawe ese wowe kuki utaba nkawe ni garanti jewe urava undu mwarimu ushobora kuva ku kazi uretse umwarimu ba ministere wose mbona abahindura bakava ku kazi ba depute ntibakava wose akandi bona abantu bace respecte to nuba ariko nisi nuko imeze ntabakiri harakeri ari kuburana n'umukene yarakeri yarakeri yarakize uwo bita umukinnyi wo muri Cote d'Ivoire ndamwibagiwe we wakinaga muri Arsenal Eboué Eboué yarasigaye arara ku muhanda ku makarito n'ama miliyoni yahembwaga mwe mwibeshya ngo n'abantu barahembwa amafaranga menshi birahinduka hanyuma tugaruka ku ndirimbo yawe yitwa Cishwa ubutumwa burimo muri irandirimbo n'ubwo ashatse kuvuga Cishwa ha nibyo bitubamo twavugaga amadini umuco amategeko muri rusange amategeko sivuga ngo tuyange ya amategeko cyane cyane yayanditswe itegeko shinga tugomba kubyubaha ariko hari n'ibindi ubona tugenda dukurikira iri no mu binyoma tubikurikira gusa ngo uko ariko bimbi byemere gutyo bimere bunguri kuva umuntu arabaza undi ngo ku cyumwe rusengera imiti ntabwo ari itegeko kuko byo ntabwo byanditse mu itegeko shinga ngo isure ureberaho yo mupi ufana iyihe kipe kwibaza ibyo bintu biri mu bintu bifite akamaro koko none ugasanga umuntu mudahuje ideni aragufata noneho tubaye abanzi kandi tuvindimo uwo mudafana wange fana Arsenal we Manchester tukangana urumva mu myemere mu byifatire mu myambarire none ugasanga buri muntu uko afite ingufu arashaka ko abantu bose baba bukurikira izindi bamukurikira inyuma ibyo ni byo navuga ni twibohoze ni nko Cishwa hamanda yindinde yigize urumva nicyo navugaga Cishwa ha Cishwa ishingira ku bintu banashyizeho by'ibinyoma cyane cyane buri habayeho kera hari nka Cishwa yo kubuza abagore kurya intuza yari nka Cishwa kubabuza ubusambo butuba abagore wenda tunayifataye n'umunsi wo kubeshya buri munsi wo kubeshya waratagekeye azi kubuza abagore ngo nimukarye ihene abagore ngo barya aho kanura kumva abagabo babimarana imyaka ingahe babeshya urumva n'ubu wabona hari ibinyoma bizavumburwa nyuma y'imyaka ingahe uzi turi abana kugira ngo ujye ubeshya umwana umwana ava mu mukondo abazungu bakubwira neza aho bituruka ku mwana ava mu mukondo abana b'abakobwa babaga frustré akagira ubwo ati bazajya bambaga inda ariko wakwitegereza mama wawe ukagirira ukariba ukabura ahantu bamubaze urumva abantu babeshya abantu igihe kinini ku mwami yavukanaga imbuto ntago umwami ntago wavukana imbuto se wavuka mu bitangaza abiru bishyiraga hamwe bagakwita Cishwa aha ku mwami yagiraga abagore benshi n'abana benshi kugira ngo ingoma zitabyara amahari gusa byaradufashe mu buryo bwo koroganiza hari ibinyoma of course byiza byiza ariko iyo wabivumbuye we n'umuntu yakwicecekera turi ukamenya ko bari kutubiza nta kindi wenda dusoza yego abantu bagukurikira kuri ubu ngubu nicyo wababwira uri gutegura uri kubateganyiriza oya reka ngire n'ibintu babwira byinshi koko muri iyi minsi abanyamakuru murangendereye ni ukuri kandi murakoze kuko hari ibintu mumfasha hari ibintu mumfasha cyane cyane kuri internet amaradiyo yo rwose munamwe mugumane gahunda babahaye ariko keretse na radiyo zo hanze zo nizishaka nazo tuzavugane nimba mpiriho nyemeze neza kuri internet muri kumpuza n'abantu bo hanze n'abandi banyuranye batanze kintu bankorera ikintu cy'ambere cyo mu byo mvuga givuga ibyo ntekereza ikintu nabonye cyiza nuko harimo abantu inama havuga ni wenda kwiyahura se biramutse byemewe bakunga ku kantu nkabona ko hari abantu bagifite ubumuntu umuntu akaguha inama kandi inzo nama mu mpa genda zemera hari n'ibyo nkora ari kugira ngo bareba ari ku inama zanyu ndazemera kabisa inama izo ndazemera abona ko hari abantu bankunda abona ko hari abantu banyotewe n'ukuri ariko wenda badafite intege nkabanza nkabwira abantu baca intege ngo ejo bundi bazanyi cyangwa ejo bundi bazafunga yuko namwe nta garanti mufite uyu munsi hari abapfuye hari abafunze nta kintu bari bavuze urumva gihe cyo nzi cyo gusa keretse nibeshye mu byanjye ariko gihe w'icyo mpamaranira ni ugukora icyiza hejuru iki gihe nzakora ibyiza ubundi nta kindi ibyo rero nteganyiriza abantu mfite ikibazo cyo gukora video amaclip nibyo abantu bakunda clip kuzikora ubu utazi ko ari televiziyo yayikina biragoranye mu mwijuku biragoranye ntabwo nabuze amafaranga ariko hari igihe nanone wibaza kwishyira YouTube gusa biragoranye
ariko ari zindi ndirimbo zo gose ni ryaguye ko jewe nkuko mwumva ibitekerezo byaje biza ni ndirimbo zirahari nyinshi kandi ni ndirimbo kenshi ziganisha ku mibereho y'abaturage ku buzima turimo kano kanya ku isanga politike koko ariko byubaka kandi arimwe nzababwira ngo jewe zakora ibintu zaririmba nka babikindi nta byi ibintu byo kuvangura abantu nta ngenga bitekerezo ya genocide akiyuya ibintu byubaka bikebura ubabaye akababara ufite ubushobozi akabungiraho imana itanga marifti iragutizaho ejo ubu ufite ubushobozi ukabonye tunarikaho wenda ntanye nzabugira cyangwa se nzakwitunarikaho so nico nabwira gusa nkumuriza abantu ntimugasibye kwanza niyi si yacu yego sinziza aho namwe muyikabirize mwumve ko umuntu nibavuze ngo imvura yaguye kandi uko yaguye wari ngarahura nibibazo ibibazo byihise cyane cyane umuntu ibintu yavuga bifatika yego ni ibintu bizafata igihe uko twatojwe umuco wacu turaceceka pe cyangwa nitugaragaza amaranga mutima yacu reka n'abantu babwire narababwiye yuko umuntu umunyarwanda ati wariye ati ntabwo dusangirage nahaze kandi urabona ko wowe nkwanguriye agasoda ndakanywe n'ubundi gihe ariko gihe navuze reka nkanywe ariko ni umunyarwanda wowe ati nushuje urumva kandi wenda amazi iminsi ngahabura ugiye he sinzi iyo ngiye adashaka kubwira ahantu ashaka kujya niho babo sano turugarde pa ntabwo bikureba urumva nuko rero ibintu muri rusange bimeze kandi namba saba banampa inama nabo bakomeze bampa inama mu bihangano bashaka kumbwira ati wenda naha warahibagiwe muri domaine ya igitsina gore cyarakandamijwe kuko gihe nibyo ngomba kujyamo abantu bafite abagutsina gore kire guhohoterwa cyangwa byaranabirindutse ko ndi kumva nandi makuru ko igitsina gabo muri imisa aho gukirwa guhohoterwa nacyo jwa kukivugira ko umugore arataye igihe ashakiye umugabo ati bite akahita hamagara ngo bashinzwe umutekano ati arankubise kubera ya gahunda yo kuzamura abagore ugasanga ibintu byabaye ibinduro urumva hari utwana dufatwa ku ngufu turiya twana ni ikibazo gikomeye muri iki gihugu utwana twana tubifatwa ku ngufu kuva ama statistique mu turere nibandi badufata ku ngufu hariho n'ibintu byinshi bikabije dukunda kumva ibyani tumenye babikoze sako zanyerejwe ninde wayibye nk'umuzi n'abanyamuryango bigahera ariko babibye umutungo supermarket barayibye ninde wayibye ukabura uwayibye kandi byabayeho mu mujyi abantu bagenda abantu bahamagaje abantu convention center harabibye ninde wabikoze ukamubura oya cyangwa ni wowe wanamumenye kuki atishyura ibyo bintu uko biba byafashwe mu mufuka w'umuntu urumva nge nzavuga ibintu nk'ibyo buri gihe mbabwira nti turi ku isi dukomeze tuyibeho dufite nyamunsi buri muntu afite nyamunsi ye kandi imana ndayemera atazagira umbeshyira ko ntazi imana ariko imana yirirwa hose imana isa nk'isanzure atari imana yihariwe n'abantu bamwe atari imana bizasaba ngo ugiye Yerusalemu cyangwa urye mu kirunga niyacu buriya barabeshya ngo ujya mu kirunga gusa utari hafi y'ikirunga byagenda utujya n'imana iba hose y'urukundo ishaka ko dusaranganya ariko twatandukiriye kamere tujya mu bintu noneho bimeze nka fabrication twigira abantu bari mu ngo moderne iriti koranabuhanga ririca abantu abantu ntabwo bakimenye kwandika guteranya imihiriko kubara ibiki n'ibiki tugaruke kuri kamere tunabifatanya n'ikoranabuhanga ridufashe ariko atari igihe ikoranabuhanga ritwicira ibintu abandi nakwihetseguraho kuko hari ahantu nabivuze hari abantu navuze n'ubu nakongera nkavugaho navuze yuko ntakumva ukuntu nk'indirimbo nka gisupusupu abantu ariyo bumva cyane kuruta Rwanda nzi nziza muteze kuzahinduka mu mahanga ukuntu abantu bareba Shadiba akaba ari bo baha agaciro kuruta umuhinzi mworozi witwaye neza urugero nka Sina Gerard buriya ni umugabo ugiye nemera wateje imbere ahantu he azana made in Rwanda azana akazi gakomeye atanga akazi urumva ntitube twaririre twafollowinga Sina Gerard tukaririre tufollowinga Shadibu ngiye ndagira ngo nisobanure aho ngaho ko harimo abo byavugishije induru Shadibu gisupusupu mwebwe ibyo mukora ni ijana ku ijana ndanabakunda uretse ko njyewe nazi Shadibu gisupusupu ni wezi Shadibu si muzi pe ibyo mukora ni byiza muziro kwihangira imirimo abantu bababaje mbambwira n'abantu bakurikira hari ibindi bizima bagakurikira abo ni ibigoryi murakurikirwa n'abantu benshi b'ibigoryi ahubwo ubwo bwenge mwakoresheje ni mukomereza ariko abantu nabo bakakwikebuka kureba ikimero cya Shadibu bimaze iki kuruta kuba nakurikira Sina Gerard uri kwerekana uburyo abaturage bahinga abo baturage akaba babisarura akaba babihinduramo amaji ama produits fini
akashyiraho ishuri itorero urumva agahimba utubanga iki agatsinda competition mpuzamahanga abandi bahinzi borozi abantu bigisha umwe n'ubwiyo nyabwo ariko nibara abantu babanisha abantu bakabana koko ntabwoba papa di robardi nibyo njya numva bavugaho ari byo ba pasteur utayisire nibyo bavugaho ari byo yabo nibo twagakwiriye gukurikira urumva nibyo rero nashaka kubabwira ndisegura nta abantu njya mbazana mu mazina uko ari bo tuba tuzi nta muntu mbashaka kuvuga nta muntu nawe afitanye ikibazo ahubwo ushaka kugira ikibazo na societe iyo byiga n'umuntu ariko uriya muntu we ntabwo afite gahunda yo kuyobya iyo societe iba yayobye yo ku giti cyayo sawa rero murakoze wenda keretse niba ari ikindi kibazo ubona kugira ibitekerezo bitandukanye mu bantu ari iki byamara ubona hari umusaruro byatanga ni ibintu bibiri cya mbere birabirica pe birica nka uko niko umuntu aba yaravutse birica ni torture ya buri gihe umuntu aburi bitotse ko ubona nta guhuza n'abantu bagufata nka uri umuntu uri funny bizarre umusazi hano babwiza kuri bamwe mujya muvuga ngo ndi umusazi okay sasa niba ndi umusazi ariko umusazi arasara akagwa ku ijambo nyenza abasazi rero bamwe muri mwebwe noneho banasara ntibagwe no ku magambo eba abasazi basara akagwa ku kinyoma okay genda sara nkagwa kukuri ariko bajya bavuga ko umuntu wese ari umusazi dogere z'ibisazi nizo zinyurana muzareba ibi byanjye nta kibazo tuzajya tureba umusaruro bitanga ariko nanone iyo abantu batavugisha ukuri batabona ibintu mu buryo bunyuranye n'abandi mpamya ko hari ibintu bitari kuzahinduka na gato ntabwo buriya abahinde wenda bari kuzamera nk'uko bameze iyo ganda tutabaho ntabwo mu Rwanda wenda ku ruhare nka njya numva kugera ibintu byo ndashidikanya amateka yacu ko njya numva bayambwiye sinari impari ahantu ntari impari kandi siko abantu banyuranye ku mateka ariko atiriste buriya nka Rudahigwa hari igihe njya mbona yaragerageje ko Rudahigwa ingoma zose ziramwemera ko yari umuntu w'umuntu ukunda ukuri Rudahigwa urumva nka Rukara rwa Bishingwe buriya kanza abazungu abereka yuko ibyo byose abantu batagomba gukinirwaho urumva ntabwo bariya bacakara bo muri Amerika nabo bakira bacakara iyo ba Marco bari ku Sigarve ejo bundi mu myaka ya vuba noneho ba Marco Comics ba Star Trek Kings iyo batagira ikintu bavuga of course abo bose baranapfa ngira cyo kikubura barapfa ntabwo South Africa yari kubigeze yari amandeli yatabaho bisaba abantu bake nibyo basa nkaho bari bizarre babasazi kuri society babasazi byako kanya ariko wenda bazaba abantu bazima abatagatifu bose baratwemera babayeho gisazi intumwa zose za Yesu zose zapfuye nabi zicuritswe aba bahawe imana bivuga ni bajya kureba barabatwitse ureba umuntu wabona hari ishuri ebyiri kubaho no kugutwika aho muragahitamo gutwika wowe uruva w'umusaza ari wowe suri aho gutwikwa ariko suri wabayeho imyaka ingahe akaramba akicecekera akabayeho ijana ubu yarabuze nta n'umuntu umwibuka ariko tujya hariya Uganda abahawe imana b'i Uganda twibuka ba be bari terimayo ba petero bla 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 za ntumwa zose za Yesu urumva ivuga ngo iyo ufite uko utekereza gutya ikibazo hari abantu bajyaho n'ibyo umuntu yigira bisa nkaho umuntu yabivukanye nari yavuze ni nk'uko umuntu agira isese n'iyagira umujinya ni amahoro umuntu abikora n'ubuzima anyuze cya kabiri hari icyo bihindura muri sosiyete sosiyete ntabwo ikunda guhindurwa n'abantu ubona ari normal ko abantu normal niko sosiyete yose ubundi imeze sosiyete yose ni normal sosiyete yose bameze kimwe ariko umuntu yatandukanye nabo gutya asa nk'uyihindura ushobora kuyihindura uyiyobya ushobora kuyihindura uyijyana ahantu heza ariko njye ku gihande rwanjye ngerega nta n'icyo ndicyo cyane ni mwebwe munabingira ni mwebwe muza mukambaza sinzi ahubwo n'icyo mpamvu muba mwanturanyije icyo nakubwira cyo nifuriza sosiyete ni ukuri ni uko abantu babana mu bwubahane babana mu mahoro kandi babana badacurana ibigisi rwose muri abantu baracurana ariko ukajya kubona ukabona ni naho imana igaragariye ahubwo ko imana iranabirinduye wari ukomeye aragiye hasi ari nabyo navuze bijya binashimisha nubwo imana ibigaragaje ubundi tutarutana sinanashimishwa nuko uri hejuru amererwa nabi ko ntawe ukaba yari hejuru nari hasi njye nuko mbibona ukaba wumva ibitekerezo binyuranye byagakwiye kubaho ibyo bamwe bita ngo ni opozisiyo opozisiyo ntabwo n'ibitekerezo binyuranye ntabwo wenda mbifata kimwe nge opozisiyo kenshi ni kuri guverinoma twita opozisiyo ni kuri guverinoma
ariko hari nibitekerezo nyuranye nka buri abazungu homosexuality se ni opposition ariko bafite uburyo babana bakubibuhana gutyo abantu bashobora kwifata ka antikristo homosexuality oya nibyo ari nabwiye bibiliya yanditse ko bahera kujya Sodoma na Goma ariko homosexuality buri yarimo abantu bavuka bameze kuri rwose bako ari abantu twitaga bacyaba ko bacyaga cyabahubu Nwango abari maroriyante muri sex cyangwa ari oriyante muri sex ko itaruka nibyo twita normal nkuko ari umuntu wandikishaga cyera twandikisha imoso wandikishaga imoso era kwitwaga ariko ari umuntu wandikisha imoso ubutwara byemeye ko twemera ko byashoboka ku mpande zombi urumva na homosexuality rero nuko ibeze barayivukana uretse ko yemo nabandi babyigira nka za gereza mu maseminari mu bisiri ahantu hari abagabo gusa ariko nuwa wese ubyiga ni nko kuguta nko kuri kuki babikomeza se nuko nabo hazi bo baskwe nabo hameye ikintu kizima cyeretse ababikora nabe nari nkaba babyitwaza kugira ngo ahunge na strategy zose genya nzungu arimo babe bigira utya kabikora ina kanya gato yarangiza agasimbu gatige bari banyishe hano muri Afrika niwe merutse gute yishakira visa yo kujya hanze ha wowe ni ibindi akundi niba ari kuyavutse twaka ndewe rero ico nemera opposition ntacyo nyivuze irukwayo icyo opposition bo opposition ari giye yakabaye nziza ariko nanone hati Afrika nabo twa twakura mu bintu bya democracy giye mubwiza ko niba opposition ari kwirirwa twigaragambya dufunga imihanda dushyiramo amabuye ibyo giye ntabyo shyigikiye giye nagashyigikiye opposition ubundi na opposition yitakabaye wabo nk'abadepute bagakora ibyo bagomba gukora cyangwa abasenateri bakavugira abaturage bakaba intumwa za rubanda koko hagiye hariya aho avuka agiye gushaka amajwi hariya sina ngombwa ngo tugire opposition hakagira inzego zihangana ari urwego nshinga amategeko ubucamanza zikigenga ubucamanza bugafata icyemezo uko ari ubucamanza ntihagire umuntu uvugiramo abadepite bakagenzura guverinoma urwego rw'umuvunyi rugakora ibyo rugomba gukora ubona nk'ano mu Rwanda na rwa nk'urugero hari nk'umuntu ugeneye mu Rwanda kujya kumbwira ngo hari umuntu nembera bijya bingora ariko hari nk'umuntu wenda nkunda ngerageza wenda gukurikira nka Ingabire Marimba ke muri transparency mu by'ukuri bimwe mu byo akora ibyo gihe numvisha amatwi yanjye numva ari byiza ariko nka urugari nka Ingabire Marimba ke kuri akora niba dufite nk'abadepite bose bameze nka Ingabire Marimba ke iyo yaba ari paradise ku baturage rubanda rwo hasi urumva ariko aho kantu gatandukanye wambazaga ngo imyumvire itandukanye imyumvire itandukanye ivuga ni mu buzima busanzwe nabo ba opposition bariho na guverinoma iriho hagati yabasha kugira imyumvire itandukanye imyumvire itandukanye ni yayindi njyewe ni inyama wowe nkamenya ko utazirya ukufuruta ni mu buzima n'utuntu tworoshye wowe iyo uri inyama urafuruta njyewe ndazirya ntibitubuze kubana nitujya kurya wowe urya ibiryo bidafite inyama njye ndya ibiryo bifite inyama urumva niba uri ari homosexuel ntanere ikibazo keretse agiye kubinzanaho abane na homosexuel ye nabandi ba umobe nkanjye ariko mu gitondo musuri tubane neza urumva niba sengera mu bauri ya DPR nge ndumu temwe do Jehova nitugirana ikibazo niba kundi ikipe nge niba kundi uyu mukino wakunda koga nibyo nge mba mvuga byo kuvuga ngo imyumvire yibimwe do habe diversity habe diversity abari ikora inivere iyo myumvire y'abantu babayeho batyo bafite nkuko nguko bivuze perike byungura iki sosiyete cyangwa iterambere ry'igihugu urumva ni impano zinyuranye ni impano zinyuranye buriya bya bindi nakubwiraga iyo ari umuntu umwe gutya abamucishwa ku buryo ushobora gusanga afite ndo mu bumenyi bunyuranye niwo kugira umuntu tugasanga abana bawe uzi ubumenyi bw'isi ukamureka kera uzi ko twiga bavugaga ngo umuhanga n'uzi imibare n'igifaransa gusa ariko n'uzi gushushanya ari cyamara muzi kudoda ari cyamara ari nacyo kibazo kigiye kwica buna mu Rwanda harimo ikibazo ko niba abantu bose bajya muri university kira kintu gikirandi ahantu abantu bose barahunga igiturage bakajya muri kaminuza kuko bumvise ko yonzi kandi n'abashyiraho imishahara bagashyira imishahara ku bantu ba kaminuza gusa bisaba ngo ugomba kubona akazi ka leta cyangwa mu bikorwa ariko ukaba wowe ufite umufunksiyoneri iki ariko buriya habaye ku buryo bakora ku buryo n'uwize kutire ahembwa cyane ko mu bihugu byateye imbere ko bimeze umuporombiye kandi mwamara kwiga mwamuraje nka secondaire ukahita ujya mu porombiye ntuje muri kaminuza si itegeko kwi nkuko hari abakinnyi b'umupira ukajya muri academy y'umupira gusa ukabona minimum ya secondaire ko nyeka no mu bindi bihugu si ngombwa guhiga ibishuri byinshi
kujya kwibingwiza murongo gusa ugasanga abantu bariga nkatwe twize ibintu hari giye umuntu atanabikunze ari uko gusa hari wa murongo wacishwa ni ntajya muri ibi ntabwo ndi bubone akazi ukihinga ku bintu ugasanga ibintu birakunarira abantu bajya bavuga ngo nta musuku baho kenda byemera pe nta musuku baho ariko umusuku ashobora kubaho mu kintu kiniki murumva ariko muri kaminuza ushobora kubona umusuku mu bintu byose ariko yagenda muri porombore yagenda muri sudire ugasanga umuntu ni impeccable ugakora ku buryo abantu banahembwa nabo amafaranga ariko agaragara nk'aho umufunksiyoneri wakomeje kwiga ibi bya kaminuza ya reka dusoze ikiganiro cyacu hari ubundi butumwa wumva wagira abantu bagukurikira wabutambutsa nta kibazo hari ikintu nkunda kubwira abantu amahoro urukundo n'uburenganzira kuri bose peace love equal right and justice equal rights and justice nta kindi murakoze cyane murakoze